nashimwe cyane bene data nshutize umusaraba reka dukomeze dusangira ijambo ry'Imana kuko kwagize umugisha wo kurihabwa tukaribona nk'ibiryo bya buri munsi uyu munsi rero ndumushaka ko tuganira ku kwizera kandi tukibukiranya ko nta gisimbura kwizera ibintu byose turimo bifatiye ku kwizera kwizera ni ngo rufatiro rw'ikintu cyose kijyanye n'imyemerere yacu cyangwa kijyana nibyo twiringiye n'impamvu tugoka n'impamvu dusoma ijambo ry'Imana ibintu byose bijyana no kubana n'Imana bishingiye mu kwizera sonyo muri Mariko ibice 15:1 usanga Imana ibikeneye ko wowe uyibwira icyo ushaka kanungire iri jambo ni cakarongo ntabwo Imana ikora ikintu cyose usengeye akukumve neza ugacyo umurongo kana urabizi ntabwo Imana ikora ikintu cyose dusengeye ibyo wasengeye byose ntabwo Imana yabikoze ikibazo umuntu yakwibaza byarayinaniye habaye iki ndashaka kubwira ijambo ry'ukuri ikintu namenye nange nyihawe ni ijambo ry'Imana nuko Imana ikora ikintu cyose twizeye aho ngaho utandukanye icyo twizeye n'icyo dusengera no kuvuga ngo Bibiliya ivuga ngo icyo muzasaba cyose mwizeye ngo mwizere ko mugihabe kandi muzakibona ijambo nshaka kucakaronko rivuga ngo cyose icyo muzasaba cyose mwizeye umenye ko mugihawe kandi muzakibona ariko ntabwo ariko tuzasengera cyose ahubwo nicyo twizeye cyose aha rero turi mu bice 10 muri Mariko 5:1 turasanga impumyi bari Toromayo impumyi ya Toromayo yumvise ngo Yesu anyuraho yari iri ishobora kuba yari ifite amaso atabona ariko ifite amatwi yumva irangije amatwi yayo mbibutse ko kugira ngo umuntu yizere abiheshwa no kumva yari yaramenye amakuru y'abandi bantu Yesu yahumuye ko Yesu agenda hejuru y'amazi yarafite amakuru menshi afite ikibazo yarafite gusa no kumenya ahazahurira na Yesu agira umugisha Yesu anyura ahantu yarari ahageze rero Bartimayo yari yaravuze ati njyewe nzi neza ko icyazampa nkagira umpurira na Yesu yazampa amaso kuko iyo yumvise n'abandi yazuye ngo Yesu aza kunyura aho ari ngo amaze kuhanyura ngo arataka ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira impumyi n'abandi bantu bafite ubumuga ntago babaga mu bantu babaga ahantu ku mpande babitaga marijino bari abantu bari inyuma ya marge marije ni abantu bazi icyo bita marge nko kundi twaga dufata kera amakaye tukacamo imirongo aho bita muri page no muri marge muri marge nta wundi handi kwacaga umurongo witugaragaza muri page bari baratawe kuri babaga bafite inyonjo ubumuga indwara zidakira ibintu byose bidakira bavanwaga muri societe niko byaye byombatse ibiro nawe yereraje yari yaratawe yibera ku nzira asabiriza uyumvise ko Yesu ahaciye abitewe n'ukuntu we yiyize n'ukuntu abantu bamugize ari ge societe ifata umuntu ikamugira ukuntu ikamuta ku buryo ateka ko n'Imana yamutaye niyo mpamvu yatatse ati Yesu mwene Dawidi mbabarira ngo abantu rero kuko batari bakeneye ko asakuriza inyuma yabo babwira Yesu ati gendere n'impumyi n'umwanda ikomereze ariko Yesu aravuga ngo nimumunzanire ngo ata ikintu yari yambaye yasabira yati bari bafite imyenda yo kwambara impumyi bari zarahawe umwambaro zambara uzigaragaza cyangwa abasabiriza bose ngo maze ngo aramubaza urumva yabanje arataka aramubaza ati ngugirire gute urashaka iki usomye ku murongo wa 13:15 yaramubwiye ngo ndashaka guhumuka Yesu aramubwira ngo kwizera kwawe kora kukije igendere urumva ntagakijwe nuko yatatse akijwe nuko yizeye rwose subiremo nce w'umurongo ntabwo Imana izakora ikintu cyose twasengeye
izakora ikintu cyose twizeye. Noneho rero wambaza uti none se ibintu mfite byanze nuko ntizeye nkubwire ntago mvuze ngo yego sinaba mbeshye. Kubera iki? Kwizera hari n'igihe bisaba ko wihangana. Hahirwa umuntu wihangana imugerageza kugira ngo namara kwemerwa. Hari igihe bisaba igihe. Umuntu wizera rero hari igihe bisaba ko anakomeza kwizera. Ntabwo kwizera ari ikintu kimeze nk'amaji, ikintu umuntu akanda kigahita gikora. Oya, kwizera nyine ni ukuvuga ngo ndabyizeye kandi sishidikanye, sinsubira inyuma. Nuvuga ngo ibyo nizeye ndabyizeye bizaba, sinsubira inyuma. Ibyo bintu byose wizeye gutyo biraba. Ntabwo Imana ikora ikintu cyose dusengeye, ariko ikora ikintu cyose twizeye, twizereye. Niyo mpamvu uzasanga muri Bibiliya nta muntu n'umwe uzanyereka ahantu uzasoma muri Bibiliya umuntu wasanze Yesu afite ikintu amushyiriye akamubwira ngo ntacyo nkora. Uzahanyereke ntawe uzabona. Ahantu hose ubona muri Bibiliya ikintu cyose umuntu yizeye Imana iragikora. Icyo nkubwiye, shaka icyo wizerera. Wowe reka kuvuga ngo ushaka icyo usengera, ntankubwiye ngo ntawe ni kukubwira ngo ushaka icyo usengera, kora gisengeye. Aho ushaka icyo wizerera ariko ntushidikanye, ukizerere ntushidikanye. Yesu yaravuze ngo mwagira kwizera kumeze kungana nk'akabuto ka sinapi, mwabwira umusozi ngo haguruke ugende. Ntabwo Yesu yigeze ashyiramo kuvuga ngo hari igihe bizemera ngo ubundi byangereka, da. Ikintu cyose umuntu yizereye kiraba. Reka bikubere uko wizeye rero, wizere. Kuko ni nk'uko navuga ngo mfite amafaranga nta kintu ntagura. Ibintu byose bigurwa ku isoko bikenera ko biba mfite ubushobozi bwo kubigura, bipfa kuba bigurishwa. Ariko ndafite amafaranga ntabwo nabizana. Twe rero abantu basenga tumeze nk'abatagira amafaranga, tumeze nk'abantu bajya mu isoko nta kintu cyo guhahisha bagira. Niho twagerayo tukaririmba ubwiza bw'ibyo dukeneye ariko ntitudafite ubushobozi bwo kubyishyura. Ni nako bimeze kuririmba Imana, kuririmba Yesu, kuvuga Imana, warangiza ukaba udashobora kuyizera ku rwego rw'icyo ushaka gusengera. Umeze nk'umuntu uri mu isoko uvuga neza ibintu ahasanze kandi akemera aho kubivuga neza baza kubimuha. Imana nayo ikeneye kuyizera kugira ngo uyigureho ibyo ifite. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.